Nasize umunwa uri tayari ariko urabona n'umunwa wanjye hehe no gusaduka bifasha kuba uruhu rwo ku munwa rwabobera ntirwumagare kuko iyo uruhu rwumagaye nibwo rusaduka imyabana yanjye isaduka cyane. Tugiye gukora rabero wakikorera mu rugo ikarinda umunwa gusaduka mu gihe nk'iki cy'izuba. Welcome to my YouTube channel. Tubana hano mu biganiro byinshi bitandukanye. Nongeye kuguha ikaze niba usanzwe hano ukomeze ukurikirana ibiganiro byacu. Niba mushyashya please do subscribe, comment, share na like. Hano rero noneho turi muri dushana none tugiye gukora rabero ku bantu bafite imyabana yanjye isaduka cyane. Tugiye gukora rabero wakikorera mu rugo ikarinda umunwa gusaduka mu gihe nk'iki cy'izuba. Rabero nongerageje kugira ariko narayikoze mbona ikoze umuti. Tugiye gukoreshamo ya jeli y'igikakarubamba, turakoreshamo vaseline, dukoreshamo na olive oil. Ushatse wakoreshamo olive oil cyangwa se ugakoreshamo coconut oil bitewe n'iyo ufite. Turi buze gukenera rero akantu ko kubivangiramo ngaka. Tuze gukenera n'amazi ashyushye, harimo amazi ashyushye tugiye gukoresha. Uko rero umugenzi ufata akayiko ka vaseline ugashyira muri ka gakonteyina kawe. Biba byiza rero akarahure kugira ngo ya mazi ashyushye akaza kukageraho ikibazo. Ugashyira muri ya mazi kugira ngo ya vaseline irenge. Ugashyiramo n'ikiyiko n'akayiko kamwe kano gatoya ka jeli y'igikakarubamba. Ushyiramo akayiko kamwe. Ibyo kugereza umwanya ushaka ushyira muri ya mazi ashyushye, uba wayabishije ukayakuraho ushyira mu kantu ukabanza ukabimetinga. Ugategereza uterekamo ukavanga, ugategereza ko bimetinga noneho byose bikivanga neza kugira ngo yaba amavuta yacu twavanze, yaba iyi jeli y'igikakarubamba n'iyi vaseline ndetse n'iyi olive oil ukabivanga ukategereza bikametinga. Aya mazi agashyushye ukoresha amazi ashyushye kugira ngo bimetinge. Izuba rikaza iyi rabero yagufasha kuko irimo igikakarubamba kandi igikakarubamba turabizi ko ari cyiza. Irimo olive oil ifasha kuba uruhu rwo ku munwa rwabobera ntirwumagare kuko iyo uruhu rwumagaye nibwo rusaduka. Iyi vaseline rero ni nziza, yo ifite ibyiza byinshi cyane ndakitekereza nta muntu utazi ibyiza bya vaseline. N'amavuta meza yaba kwisiga ku ruhu, yaba kwisiga ku munwa. Hari n'abayikoresha yonyine
niba yazanye nk'ibisebe akayisiga yonyine bya bisebe bigakira, ariko iyo bikize ararekera. Iyo urekeye rero niho byongera bikagaruka, ariko iyo ufite akaragaro nk'aka ngaka urabuba wakagenda nawe ugashyira mu gakonteyina gato ukaba wakagenda nawe ukajya ugakoresha nta kibazo. Bazanire yikora ibintu byinshi ku bijyanye n'ibisebe, n'iyo wakomeretseho akantu gatoya usigaho ugacya humye nta kibazo cyane. Ikora ibintu byinshi bivanze nyine. Dore amaze kuyatinga nuko ameze yivanze. Rero amaze kuyatinga mfite ngeze agakonteyina kavuyemo n'ubundi rabero ya vaseline, n'ubundi niyo nakoreshaga, kavuyemo rabero ya vaseline niko ngiye kuyishyiramo ino rabero, akaba nazajya nyikoresha nyikuye. Murabona ko rero imaze kumeritinga, nubona ko yameritinze tugiye kuyishyiramo hano muri aka gakonteyina, dutegereze ize gufatiramo. Murabona ko rero bitangiye gufata, n'ubu wakisiga nta kibazo. Ibi yacu yamaze gufata, imaze gufata ibintu gutya, nuko yisize umunwa bitayari. Ndikubona ko noneho umunwa wanjye hehe no gusaduka kandi kigaragara humeze neza. Niba nawe ugize icyo kibazo nagushishikariza ko wayikora, ndagufasha. Naho ubutaha, murakoze cyane, mwakoze kudukurikira. Niba uri mushyashya rero please do subscribe, comment, share ku bashuti bawe nabo babashe kubona ibintu byiza nk'ibi twateguriye. Ciao.